Bombori bombori, ikiganiro cya Radiyo Urumuri. Halo? Alo? Ndakumva mutagatifu mutoka mbari. Bombori bombori, wongeye kwirirwa. Tumeze neza. Ese aho iwanyu mwamenya amakuru ya wa mukombozi Budome? bakunda kwita Budome? Budome? Budome, ntabwo wamenye ibyamubayeho? Reka da. Ubu niyo nkuru ishyushye hano. Mu mwanya nari ntambutse gatoya, nkubitana n'umukombozi mukuru harya, uramwibuka, Gatabazi Feresiyani? Gatabazi Felicien, si nawe muraturanye aho ngaho? Ni umurwanisha ukomeye cyane. Ubukombozi yarabukomeje n'aha ngaha rwose yakomeje kuba umukombozi. Niwe umbwiye ko ngo basohoye itangazo bamushyira ku gatebe. Dore nkubwire bombori bombori, uriya mwuzukuru wa ngurube nta kindi kintu azize, azize ivuzivuzi rye ryo ku mbuga nkoranyambaga. Ariko izi ngurube ndi kumva ziteye zivuye hehe? Wowe se kandi ninde unkomangira ku rugi? Niko ubu se kuneye muri iri joro ukaba uzanye n'ingurube zawe zose, ubu kuko urabona nabaraza he koko? Ngaho injira, ariko izo ngurube zawe uzisige hanze. Oya se kandi reka kwisetsa, byihorere. Nanjye nkagira ngo ni urukundo rutumye uza kunsura muri iri joro uzanye n'ingurube zawe zose, kumbi bakwirukanye. Rero nkubwire Budome, nta kindi kintu uriya mugabo akujijije uretse biriya bigambo wirirwa guhuragura kuri za Instagram ndetse na za Twitter. Kuri Twitter umuntu wanditse ikintu nkabona wenda ntabwo nkemeye, ndagisubiza. Ntabwo mvuga ni njye ni minisitiri ngomba Ugomba kuruca ukarumira. Ubu se ntibaguteye ishoti amanywa ava? Kandi narakubwiye, uvunira ibiti mu matwi. Ntabwo. Hey, Budome, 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 jya ugabanya. Wabibwiwe inshuro zingahe? Ngaho mbwira nawe, muri iri joro muri banyahe? Ubu se urabona gucumbikira hehe n'izi ngurube zawe? Uko bigoyera, biragoye. Icyo nzi ni uko Si biki, ndakureba inyota imaze no kukwica. Mbwira icyo unywa hanyuma umpe amahoro. Cyangwa byeri, uretse ko byeri nywa Ngo unywe iki? Yitwa Duvel, niyo nywa. Abantu bose bazi ko nywa. Budome rwose, none se umuntu bateye ishoti akomeza kunywa byeri? Reka ndebera. Yewe, urabyihanganira, ndabona mbonye hano giswi. Urapfa kugerageza iyo. Ariko Budo, ubu sinakuje kuva mu bintu bya politiki. Njyewe nakunze politiki kuva kera. Donc politiki nayikunze kuva kera, numva koko ariyo nzakora. Ndibuka ko no mu ishuri bize no kutubaza icyo tuzaba kera nidukura. Njye natewe ndavuga ni nzaba perezida wa repubulika. Ngo uzaba? Natewe ndavuga ni nzaba perezida wa repubulika. None wakwirukanye. Perezida wa Repubulika. None wakwirukanye utabaye perezida. Ndavuga ni nzaba perezida wa repubulika. Budo, uraba wihanganye gatoya, bunywa kuri giswi, hanyuma wirinde ko na ziriya ngurube zawe zikomeza gusakuza. Hari umucuti wanjye ngiye kuba mvugana nawe kuri telefone, ndaje gatoya. Halo? Alo? Nari nigeze kuguhamagara telefone ntiwayifata. Mfite abashyitsi, niyo mpamvu ntari nayumvise. Ariko ibyo ni ibiki ndi kumva bombori bombori, ko numva aho inyuma iwawe wagira ngo usigaye utunze ingurube? Yewe, ni amatungo y'abaturanyi hano muri Bagirira he. Abantu basigaye bazitunga ngo burya zigira umukamo. Ariko bombori bombori, wambwije ukuri niba usigaye woroye ingurube, yenda nanjye ukazanyoherereza ku kabenzi. Buriya rero mutagatifu mutoka mbara, umbabarire nari nanze kubikubwira, ariko umushyitsi mfite hano ni Budome, ndetse na za ngurube wumvaga zijwigira. Nize yaje kunsaba icumbi kubera ko nyine ngo bamushyize ku gatebe. Ukaba wari utangiye kumbwira ukuntu ngo mu baturanyi b'iwawe basigaye borora ingurube, kumva ni ingurube za budonde. Ageze hano nyine muri aka kajoro, kandi hano muri Bagirira he abantu bose baramuzi kubera ibigambo yirirwaga ahuragura. Ayayayayaya, niko ye, noneho abaye ndukwepereye. Erega uretse n'ibigambo yahuraguraga ku mbuga nkoranyambaga, ngo yari atangiye kugira ingengasi. Uvuze ngo iki? Umukombozi mukuru yambwiye ko ngo yari atangiye kugira n'ingengabitekerezo. Urumva rero intore ntabwo yari gukomeza kumwihanganira, niyo mpamvu ahise amushyira ku gatebe. Dore rero bombori bombori, iriya ni inkuba iturutse ku Mana imukubise. Ahubwo se ubwo uramurazaho n'izo ngurube? Yamaye, ndukwepere yakwepeye he n'ingurube ze ko ntamubona? Ndukwepereho kwepeye he n'ingurube zawe ko nari ngiye kuguha icumbi? Yamaye nka rero kandi turira. Hi, ubu se ziriya ngurube ze disi azazitunga gute? Bombori bombori, Ikiganiro cya Radiyo Urumuri.